umuntu wizera uretse no kubona inzu, uretse no kubona imodoka, uretse no kubona ibibanza, uretse no kubona abadamu, uretse no kubona abagabo, uretse n'ingumba kubyara. Bibiliya ivuga ngo umuntu wizera byonyine ngo azabona ijuru n'isi ubwabyo ngo bizingwa bigakurwaho hakaboneka ibishya. Atanga inama y'uburiri ngo yaravuze ngo ujye ukora nka Aburahamu, ubura amaso yawe, uba ari inyenyeri wizere amasezerano y'Imana. Aravuga ngo no mu mwijima wo mu nzira tugumane kwizera. Arasoza avuga ngo hasigaye umwanya mutoya, izuba rikarasa. Subiremo, ibi ni Imana yavuze byose bizasohora. Oh, ndafashijwe kandi. Imana ya Isirayeli ntacyo yavuze na kimwe kitazasohora. Murwana intambara yo kumva Imana, mutarwanya intambara yo kumvwa n'Imana, kuko Imana irumva. Imana ishimwe cyane. Nshaka kubabwira ko Satani adafite ubushobozi bwo kuvogera amarangamutima yawe. Ibyo ushize hanze nibyo akoresha kurwanya. Uretse na Satani n'Imana ubwayo ntijya ivogera amarangamutima y'abantu. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi ndinjiriwe dusangire. Mu yandi magambo, Yesu arimo arataha mu nzu z'ababisha. Yesu avuka byamenywe n'abanyabwenge, ariko no kugaruka k'umwami Yesu bizamenywa n'abanyabwenge. Ikindi kintu nshaka kuvuga kugira ngo abantu badatekereza icyo ndi kuvuga ntibumve ibyo mvuga, mbibutse ko akagakiza dusangiye, Yuda yavuze ngo dushishikarire kurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose, avuga ko hari abaseseye rwihishwa. Mbibutse ko akagakiza dufite twebwe ab'iki gihe, hari abagatangiye, hari n'ababanje ibyiringiro turimo batakibirimo. Turabasuhuje bene data, dusangiye gucungurwa n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe. Tunejejwe no guhurira kuri iyi channel ya YouTube, ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka. Igice cya mbere turahera ku murongo wa 41 tugeze ku murongo wa 45. Aravuze ngo maze Elizabeth yumvise indamutso ya Mariya, umwana asimbagurika mu nda ye. Elizabeth yuzuzwa umwuka wera, avuga ijwi rirenga ati, mu bagore urahirwa n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa. Mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye angendereye? Ijwi ry'indamutso yawe ryinjiye mu matwi yanjye. Umwana asimbaguritswa mu nda yanjye no kwishima, kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Nagira ngo dusangire iri jambo Imana iduhaye rifite intego ivuga ngo hahirwa umuntu wizeye yuko ibyo Imana yavuze bizasohora. Zakariya yari umutambyi. Mbibutse ko iki cyari igihe Imana yari ifite gahunda yo kugenderera isi nk'uko yari yarabisezeranye mu kanwa k'abahanuzi. Murabizi ko Imana yamaze imyaka igera kuri 400 yaracecetse, ariko yari yaracecetse muri rubanda hagati mu materaniro y'imbaga nyamwinshi, ariko umuntu ku giti cy'Imana yaramusuraga. Bibutse ko iki gihe cyo guceceka kw'Imana ari cyo gihe Imana yasuye uyu mugabo imubwira ko azabyara ndetse n'umugore we. Ntabwo ari bo gusa, murabizi ko Bibiliya ivuga umuhanuzikazi witwa Ana. Uyu muhanuzi nawe yahanuraga mu gihe Imana yari yaracecetse, yasurwaga n'Imana. Mu yandi magambo, Imana yasuraga umuntu ku giti cye ikamuganiriza. Hanyuma na Simeyoni nawe niko byagenze. Simeyoni nawe yari yarahawe isezerano ryo kuzabona umwami Imana agakiza k'Abisirayeli kakabona. Ibyo nawe yabihawe mu gihe Imana yari yaracecetse itakivugira muri rubanda ibana n'umuntu ku giti cye uko uyu muntu yubakanye ubucuti n'Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ibitambo n'amaturo barabikomeje Abayuda bari bafite idini yabo. Hanyuma Zakariya rero yaragezwe, ubufindo bwamuguyeho, agerwaho igihe cyo kujya gutamba ibitambo. Arinjira ajya ahitwa Ahera, niho bombi batambiraga ibitambo. Bibutse ko nituvuga Ahera uhite wumva ko inzu y'Imana cyangwa ihema ry'ibonaniro ryagiraga ibice bitatu, ahitwa mu rugo nayitwa Ahera na Ahera cyane. Igicaniro cy'imibavu aho batambiraga ibitambo cyabaga ahitwa Ahera. Imana ishimwe cyane. Aha hitwa Ahera
habaga ibintu bitatu. Icya mbere, habaga ameza y'imitsima, hakaba igitereko kitabaza, hakaba n'igicaniro cy'imibavu. Hanyuma rero Zakariya ari imbere yagiye gutambira abandi bitambo. Bibiliya ivuga ngo marayika aramusanga ngo ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Ngo Zakariya arikanga, marayika aramubwira ngo witinya Zakariya, nje kukubwira ko ibyo wasabye byumviswe. Amen. Ndagira ngo mbabwire ko Imana ntabwo ishaka ngo dutegereze kwitwumva. Imana ishaka ngo dutegereze ahubwo twe ko tuyumva. Kuko nibitagira umumaro Imana irabyumva. Bibiliya iravuga ngo nijambo ryavugiwe mu nzu m'imbere hari igihe kizagera rigashirwa ku mugaragaro. Kuko byanditswe ngo hari igihe kizagera nyine umuntu wese ahabwe ibikwiranye n'ibyo yakoze. Numvaga nababwira ngo murwane intambara yo kumva Imana, mutarwanye intambara yo kumvwa n'Imana, kuko Imana irumva. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Zakariya rero marayika aramubwira ngo gusenga kwawe byarumviswe, ugiye kubyara umwana w'umuhungu, uzamwite Yohana. Yamubwiye ibintu bitangaje. Yamubwiye ngo umwana uhawe ni umwana udasanzwe, azaba afite ibintu bikurikira. Icya mbere, azakubera umunezero. Icya kabiri, azakubera ibyishimo. Icya gatatu, azaba afite ubushobozi imbere y'Imana, azaba mukuru. Icya kane, azagendera imbere y'Imana mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Mu yandi magambo, azaba afite ubudahangarwa mu buryo budasanzwe. Amen. Hanyuma ikindi, azafata abatumvira Imana ngo abahuze n'Imana. Ikindi ngo abantu benshi bazanezererwa kuvuka kwe. Mu yandi magambo, icyo marayika yamubwiraga, yaramubwiraga ngo ibyo nibiba n'abaguye bazabyuka, kuko uzaba ukorewe ibintu bidasanzwe. Zakariya nk'umugabo ushaje ariko ufite amasezerano y'Imana, mbibutse ko hari abantu bamaze guharira Imana, bamaze gusa n'abayibwira bati tuzakuyoboka, tuzagendana nawe, tuzasenga, gahunda ni mu ijuru. Kubera gutegereza amasezerano bakayabura. Ariko icyo nje kubabwira, nshaka kubabwira ko hahirwa umuntu wizera yuko ibyo Imana yavuze bizasohora. Uyu rero Zakariya nawe wumvise ijambo bwa marayika, riragaragaza ko nubwo yari yarasabye Imana akumva ijwi rimubwira ko Imana izakora, ariko asa n'umuntu wamaze kubona ko bitazaba. Kuko aramubwiye ngo ibyo bizabaho bite? Icya mbere, ndi umusaza n'umugore wanjye Elizabeth ni umukecuru. Mu yandi magambo, ibimenyetso byo gusohora kw'ijambo ry'Imana ntabihari. Nshaka kubabwira ko Imana ikora nta n'ibimenyetso. Ubwo ntimukwiriye kwiheba. Imana yakora ku manywa, yakora nijoro, yakora izuba rirenze no mu ijoro. Kuko umuririmbyi yaravuze ngo niyo inzira zitagaragara habaye mukabwibye. Imana ngo ijye ivuga ngo humura ndi kumwe nawe, aravuga ngo usa ngo ujye umuhanga amaso, Imana igirinda abayitumbiriye ku manywa na nijoro. Niki umuririmbyi wa 15 yavuze mu gakiza? Yaravuze ngo amasezerano yose uko Imana yatanga, aravuga ngo yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Aravuga ngo isi nibi izavaho, ijuru naryo rikavaho. Umuntu wizera, uretse no kubona inzu, uretse no kubona imodoka, uretse no kubona ibibanza, uretse no kubona abadamu, uretse no kubona abagabo, uretse n'ingumba kubyara, Bibiliya ivuga ngo umuntu wizera byonyine ngo azabona ijuru n'isi ubwabyo ngo bizingwa bigakurwaho hakaboneka ibishya. Atanga inama y'uburiringi, yaravuze ngo ujye ukora nka Aburahamu, ubura amaso yawe, uba ari inyenyeri wizere amasezerano y'Imana. Aravuga ngo no mu mwijima wo mu nzira tugumane kwizera. Arasoza avuga ngo hasigaye umwanya mutoya, izuba rikarasa. Umugabo rero amubwiye ngo ibyo ntibyashoboka. Marayika aramubwira ngo njyewe ndi marayika Gabriel uhagarara imbere y'Imana. Ni ngombwa kumubwira ngo ndagira nkubwire ko ibyo nje kukubwira ntabwo nabyumvanye abandi. Ndimo ndaguha amakuru yo kwizera, ndimo ndaguha ibintu bizima bidakojeje isoni. Arambwira ngo ariko kugira ngo utaza gusohoka uvuga ugakora ibintu bitabye. Kuko mu bintu bituma Satani aturwanya harimo no kuvuga impamvu z'ibyiringiro byacu mu gihe kitari cyo. Ubundi byiringiro bivugwa mu gihe kiri cyo, abantu ntibarabyumva. Nshaka kubabwira ko Satani adafite ubushobozi bwo kuvogera amarangamutima yawe. Ibyo ushize hanze nibyo akoresha kurwanya. Uretse na Satani n'Imana ubwayo ntijya ivogera amarangamutima y'abantu.
Niyo mpamvu Yesu avuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi ndinjiriwe dusangire. Mu yandi magambo, Yesu arimo arataha mu nzu z'ababishaka banamuhamagara, bifurije guhamagara Imana. Yesu ari tayari kuza kubana n'abantu bategereje amasezerano y'Imana, kubana n'abantu bategereje Imana yavuze. Rega subiremo, ibi ni Imana yavuze, byose bizasohora. Oh, ndafashijwe kandi. Imana ya Isirayeli ntacyo yavuze na kimwe kitazasohora. Hanyuma umubwire rero ngo hamagara Imana, Imana iri kwinjira mu nzu z'abantu cyangwa mu mitima y'abayishaka, utari tayari nuko nyine. Nudashyira amarangamutima yawe hanze, Satani ntaho azahera kurwanya. Arakumviriza akabona kukurwanya, agakoresha imigambi yawe n'ibikorwa washize hanze akaba ari byo akoresha kurwanya. Nshaka kuvuga iki? Mwibuke ko Yesu yamaze iminsi 40 n'amajoro 40 mu butayu. Bibiliya ivuga ngo amaze gusonza Yesu, Satani abona kumusanga. Nshaka kubabwira ko Satani akorana n'ibimenyetso. Amen. Hanyuma Zakariya rero nawe marayika aramubwira ngo ugobwe ururimi kugira ngo ibyo bibe, ucecetse utuje, ngo amugobe ururimi arigendera, ngo agende bari hanze ngo bategereza ko Zakariya ari busohoke. Baraheba barategereza ngo baravuga ati uyu mugabo, ariko ngo asohotse ntiyavuga. Batangazwa no kubona asohotse atavuga, ngo ariko bamenya ko hari amakuru yahawe n'Imana. Ngo bukeye bwaho Elizabeth yaje gusama inda ngo ayihishe amezi 5, ariko ngo yajyaga ngo yikora ku nda ngo akavuga ngo ibi nibyo umwami Imana yankoreye. ariko mbivurije gutegereza Imana, bivurije gutegereza Imana. Abihisha amezi 5, uyu marayika wasanze uyu mugore wa Zakariya ngo yahise asanga undi mwari ahantu mu rugo witwa Mariya, aramubwira ngo ugiye kubyara. Yamuramukije mu ndamutso y'abahiriwe, aramubwira ngo urahiriwe Mariya, undi ngo atangazwa n'iyo ndamukanyo. Aramubwira ngo ugiye kubyara umwana w'umuhungu uzamwite Yesu. Mariya ahagarika umutima cyane, aravuga ati se ibyo se birashoboka? Ibyo mu bintu byari muhagaritse umutima, harimo gutekereza ibintu abwiwe. Ni ibintu bibabaje kuko uwasamaga inda mu kiragi adafite umugabo bamuteraga amabuye cyangwa akajya ku kato. Ariko Mariya ahagarika, marayika aramubwira ngo Mariya wigira ubwo, ibi bintu byarateguwe mu buryo budasanzwe. Icya mbere, ibi nibiba umwuka wera azakuzaho. Mbibutse ko umwuka wera mu bintu yaje gukora harimo no gusubiza umuntu ubutware. Umuntu amaze gukora icyaha mu ngobyi ya Edeni yatakaje ubutware, asigara akorera munsi y'ubutware bwa Satani. Mu bintu umwuka wera yaje gukora, yaje gusubiza abantu mu butware kugira ngo abagenderaga munsi y'igicucu cy'urupfu, munsi y'ubutware bwa Satani, nibabuze uyu mwuka wera, none basigara bagendera hejuru y'ubutware bwa Satani. Kumubwira ngo umwuka wera azakuzaho ni nko kumubwira ngo uzaba uri umuntu ushize amanga mu buryo budasanzwe. Satani ntazapfa kugusura ngo akubwire ngo urabona ibintu byakubayeho n'agahumanu. Icya kabiri, n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, n'abantu bagutera amabuye uhumure, imbaraga z'Imana zizaba ziri kumwe nawe, zizaba zikugose. Mariya arabyemera. Mu kwezi kwa gatandatu ngo yasuye Elizabeth, aramubwira ati ndashe ngo musure guhoberana kwabo. Mwumve ikintu nshaka kuvuga, ngo barahoberanye. Ubwabyo Elizabeth ntiyarazi ko Mariya atwite, byari bizwi na Mariya gusa n'Imana. Ngo bahure barahoberana, ngo bahoberane, ijwi rya Mariya rica mu matwi y'uyu mugore Elizabeth. Iri jwi rikora igitangaza, ngo Elizabeth yumva n'ijwi ridasanzwe, yumva Mariya aratwite. Wumva umwuka wera ibintu akora. Ubundi Elizabeth yagombaga guhita ashira Mariya mu kato kuko yari amaze kumenya ngo aratwite. Ariko Elizabeth afite umwuka wera, Imana ishimwe cyane,
amenye ko Mariya nubwo atwite mu gihe abandi bashobora kubibona ukavuga bati Mariya yarasambanye akwiriye guterwa amabuye we guhobera na Yesu yumva Imana yaragendereye isi icya kabiri muri Elizabeth hahise hazamo ibintu bitangaje yahise abona kugwa kw'Abayuda yabonye uburyo Abayuda baguye batabonye agakiza yahise abona uburyo Abayuda bamwe babitse amasezerano yuko Mesiya azaza babitse ibitabo batakibyibuka ibyo kubitegereza ntabwo bafite muri bo arabireba aratangara we muri we amenya ngo ijuru impano ijuru ryageneye isi yarabonetse iri muri Mariya aravuga ngo ndabigenza gute ko nyina w'umwami wanjye angendereye avuga ijambo ritangaje aravuga ngo kandi hahirwa umuntu wizera yishingiyeho ubwe akingira no ku isi ubwayo cyangwa Abayuda abona uburyo isigenderewe ariko abagenderewe bakaba baraguye ababazwa nabyo ariko aravuga ngo abantu bahiriwe n'abantu bategereza amasezerano y'Imana aravuga ngo hahirwa umuntu wizera yuko iby'Imana yavuze bizasohora kambabwira iki kintu gitangaje mbibutse ko Yesu avuka byamenywe n'abanyabwenge ariko no kugaruka k'umwami Yesu bizamenywa n'abanyabwenge ikindi kintu nshaka kuvuga kugira ngo abantu badatekereza icyo ndi kuvuga ntibumve ibyo mvuga bibutse ko akagakiza dusangiye Yuda yavuze ngo dushishikarire kurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose avuga ko hari abaseseye rwihishwa mbibutse ko akagakiza dufite twebwe abiki gihe hari abagatangiye hari n'ababanje ibyiringiro turimo batakibirimo nitera nitorera ubwaryo ritangira Yesu yahanuye ko bamwe bazagwa kuko yaryerekanye mu bihe birindwi mu byahishuwe murabizi yerekanye amatorero arindwi yo muri Aziya ariko ni rimwe mu bihe birindwi muri rimwe mu bihe birindwi yerekanye kugwa kwa benshi muri ibyo bihe birindwi yerekanye Efeso nk'ifite imbaraga yerekana Simuruna nk'ifite imbaraga ageze kuri Sarudi na za Philadelphia na za Perugamo n'izindi yerekana abaguye benshi ariko agasoza avuga ikintu gitangaje agasoza avuga ikintu cy'imbaraga avuga ngo uneshe azahabwa ibi ariko yaravuze ngo azahabwa kurya kuri Imana yahishwe mbifurije rero gutegereza amasezerano y'Imana nje kubabwira ngo wicike intege wowe wabwiwe n'Imana ko hari ikimana izakora bikaba bitinze humura wowe wategereje humure mu rugo bikaba bitinze humura Imana yasezeranye niyo kwizerwa wowe nshuti yanjye umaze igihe kirekere utegereje Imana utegereje urubyaro Imana yabivuze ntibesha izasohoza icyo yavuze amen wowe wawutinze kwizuba ricanye cyane wowe ijoro ryabereye ijoro humura yavuze niyo kwizerwa wowe wawutegereje igihe kirekire ibyavuzwe n'Imana wirenganya babivuze wikwirwanirira wiva mu byizerwa witangira gutekereza ku Imana ibesha Imana ya Isirayeli ntibesha ibyavuye mu kanwa kayo no kubikora izabikora Imana ya Isirayeli ihimbazwe cyane hanyuma rero ngiye kubaha inama y'uburyo bwo gutegereza amasezerano y'Imana icya mbere ndasubira kuri uyu mugore n'uyu mugabo wari umuryango wakwifuzwa byonyine Elizabeth na Zakariya baje guturana na ububonye umuntu abaturanye beza Bibiliya yavugaho ibintu bitatu icya mbere ngo barabakiranutse iri jambo rivuga ngo barabakiranutse rifite igisobanuro gitangaje muzi igisobanuro cyabyo biravuze ngo bari bafite muri bo gahunda yo kurwanya Satani iyo Bibiliya ivuga ngo abantu nabakiranutse gukiranuka n'ukunesha n'ugukirana ibyo ukiranye nabyo ukabinesha niko gukiranuka rero muri bo bari bafite gahunda yo kurwanya Satani umuntu rero ufite gahunda yo kurwanya Satani ntarwanya abantu arwanya Satani kugira umuturanyi nk'uyu rero ni byiza cyane ntiyakubangamira nubwo yakubonamo Satani afite kurwanya Satani iri muri wowe ariko wowe ntiyakurwanya uyu muturanyi si mwiza mbifurije umuturanyi wari umuryango ushimishije icya kabiri ngo bagenderaga mu mategeko n'imihango by'Imana bivuze ngo muri bo bazirikanaga iby'Imana yakoze ku manywa na nijoro bari abahanga mu gutekereza imirimo y'Imana
ibyo biri mu bintu bituma umuntu atiheba. Nta muntu wategereje ibikorwa by'Imana wiyahura cyangwa uvuga ngo Imana yarananiwe. Yusubije amaso inyuma ubona Imana ari inyembaraga. Icya gatatu gitangaje ngo bari n'inyangamugayo, biravuze ngo bari bafite kubanira neza abantu, bari bafite amakuru meza muri rubanda, bari abantu batangaje. Ibyo rero biri mu bintu bishobora gutuma utegereza amasezerano y'Imana agasohora. Shaka kuvuga iki? Gukiranuka ubwabyo bishobora gutuma Imana isohoza ibyo yavuze. Icya kabiri, gutekereza ibyo Imana yavuze bishobora gutuma udapfa ukazagera ku byo Imana yavuze ukiri wowe. Icya gatatu, kubanira abantu neza bishobora gutuma ubaho ukaba mu byo Imana yavuze, kuko Imana ica mu bantu. Mfite mwene data ujye uvuga ngo nta kimana izaguhita cyatsa undi, ariko muri Zaburi haravuga ngo isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka, isi n'abayibamo. Biravuze ngo Imana ibikoze mu byayo, ariko ushobora kubana n'abantu neza ukaba mu byo Imana yavuze. Imana ya Isirayeli ibahe umugisha. Icya kabiri rero kizatuma musohoreza amasezerano y'Imana no gukomeza kwizera Imana, harimo gukora. Buriya uburyo bwo gusohora kw'amasezerano bica mu nzira nyinshi, ariko iyo koze intego ari ugutagitinga ku by'Imana yavuze, amaherezo biraba. Bifurije kudacika intege abafite gahunda yo gukora kugira ngo bagere mu by'Imana yavuganye nabo. Hanyuma rero katutavuga byinshi, hahirwa umuntu wizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Kadusenga Imana. Urababaye inshuti yanjye, urumva ufite umubabaro mwinshi kubera gutinda kw'iby'Imana yavuze. Ese agakiza nako urimo uravuga uti ese koko Yesu azaza? Kuko nabyo Yesu yarabivuze ko azagaruka. Hari abamaze kuva mu byizerwa batakibitegereje, ariko mu byizere ibyo Yesu yavuze bizaba, no kugaruka azagaruka. Uracyafite ibyiringiro? Yemwe, mukomere. Kadusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Utugiriye neza, uduhaye ijambo ryawe ritubwira ngo hahirwa umuntu wizera. Twibutse ijambo umwami wacu Yesu yavuze, yaravuze ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi? Ndasenze ngo izi mbaraga z'Imana zishoboza umuntu kwizera zigwire mu mitima ya bene data. Umuntu wese wumvira ijambo rimukorere, rimukize, ahabwe umugisha ku bwaryo, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.